Hello, AI uyu munsi yakuzaniye akandi gashya gatangaje. Ubu ngubu ushobora kuba wakwikorera video byibuze utiriwe uvunika. Icya mbere ni ukuba ufite ifoto yawe, ubundi ukaba wayishyiramo maze ukayisaba ibyo ushaka kuba wakora, igahita ibigukorera. Ubu ngubu aka kanya uri kureba amavideo menshi kuri YouTube utazi uburyo yakozwemo. Wowe reka nkwereke uburyo ki agiye kuba nakwereka uburyo ki wayakoramo. Okay, wowe uraza hano muri browser yawe, ubundi noneho uze duhite dukomeza tugire. Uraza hano ahangaha, hano muri Play Store, uhite uza wandikemo application, hashingemo application yitwa Chat GPT. Chat GPT. Ariko ni iyi ngiyi. Uku nguku byanditse niko uri buze kubikora. Yewe, urabona ko namaze kuyigira gute, kuyidownloadinga. Noneho wowe uraza uhite uyidownloadinga, maze uhite uza nkwereke uburyo ki uhita wikoreramo ibi ngibi. Uraza uhite uyijyaho, maze niwamara kuyijyaho uraza uyirebe aho iri hano, noneho uhite uyikoraho uyifungure. Noneho umare kuyinjiramo, noneho uraza uhite ukora ibi ngibi. Uraza urindire maze ihite igira. Noneho wowe icyo ukora, uraza uhite uza ahangaha hano. Noneho niwamara kuhaza uhite ukoraho, uhite uza ahangaha muri library ahangaha. Noneho uhite uza wandikemo ahangaha, ukore hano kuri make image ahangaha. Noneho niwamara kuza, wamara gukanda kuri make image, barahita bakuzana hano kuri create image. Kuri create image summarize next more. Noneho uraza ahangaha ukanda hano kuri create image. Noneho niwamara kuza gukanda hano kuri create image, uhita uza ahangaha hano, uraza ahangaha ibumoso hano handitseho akantu k'agafoto, maze ugakirike, uhite uza ahangaha kuri file yawe ahangaha. Noneho uhite uza urebemo ifoto uri bukoreshe byibuze ahangaha, byibuze ushaka uburyo ki wagira. Noneho ahangaha uraza uhite wandikamo, uraza ahangaha uhite wandikamo byibuze ijambo ushaka, cartoon ushaka uko iza kuba imeze. Uraza wandikemo hano, uraza wandikemo hano cartoon, uraza wandikemo cartoon, okay, yicaye mu biro, sibyo? Byibuze uraza wandikemo cartoon yicaye mu biro. Okay, noneho wowe urahita uza uhite uza ahangaha uhite usearchinga. Ni ukuvuga ngo ahangaha uri kubona ahangaha bahise bakuzanira ahangaha ko iri kugira gute, bari kuyisearchinga ahangaha. Baraza bahita bahindura iyi ngiyi yenda ahangaha barahita bagira. Noneho jyewe hari aho jyewe nazimaze kugira kuzitunganyiriza. Ni ukuvuga ngo baraza bahita bakwereka ibi ngibi, utegereze ize kuza, byibuze isearchinge ize kuza imeze neza gutya. Noneho jyewe nari namaze kuzitunganya. Noneho wowe niwamara kuyitunganya neza, uretse turindireho gakeya kugira ngo ubanze urebe ize kuba imeze neza. Okay, urabona ko ahangaha, urabona ko yahise igira, yahise iza rwose. Ahangaha uri kuyibona ko yahise byibuze iza gutya. Ahangaha uri kuyihabona, aha uri kuyibona ngiyi. Noneho iyi yahindutse ni iyo hejuru, iyi ngiyi niyo yahindutse. Noneho yahindutsemo iyi ngiyi, iyi niyo cartoon. Noneho urahita uza ahangaha uhita uyikirikaho. Noneho niwamara kuyikirikaho, urahita umanuka hano hasi handitse save. Aha hano urahita uza wandikemo, uhite uyisavinga muri telefone yawe. Noneho urahita wongera umanuke, urahita umanuka uyiveho, urahita uza muri browser yawe. Noneho uhite uza ahangaha byibuze usearchingemo ahangaha, urahita uza usearchinge Hailuo AI. Hano uraza usearchinge ahangaha, uku nguku niko biba byanditse, Hailuo AI. Noneho uraza uhite yaba yanditse gutya, uraza kuba uyitegereza neza niko iba yanditse. Noneho urahita uza uyinjiremo gutya, utegereze ifunguke. Noneho urabona ahangaha bahise batuzanira hano, bahise batuzanira ahangaha. Ni ukuvuga ngo wowe urahita uza ushyiremo email yawe, ntuze gutinya kuyishyiramo, nta kibazo bitwaye rwose. Urahita uza ahangaha, urabona ko jyewe nari namaze kuyishyiramo ahangaha. Noneho icyo ukora wowe, urahita uza ahangaha hano hasi ahangaha kuri create. Noneho uhite wemezamo. Noneho niwamara kwemeza utegereze, wamara kwemezamo utegereze. Wamara kwemeza, uhita utegereza byibuze kugira ngo byibuze utangire gukora video yawe. Aha noneho no kuvuga ngo jyewe bahise banzana ahangaha hano, ariko jyewe bahise bampereza ibingibi. Ibingibi ntago ndi kubikenera, reka nze mbivanemo ahangaha. Ndabona sinzi ibyo bahise bampereza aha, reka mbisibe. Hano mpita nza hano nandike image history, ndahita nkanda hano handitse image history ahangaha hano, aha ahangaha rwose. Noneho ninamara gukanda hano kuri image history, ndahita nza kuri ya foto yanjye byibuze nagize. Ndahita nza mpite nkanda ahangaha, noneho mpite nza kuri ya foto yanjye ahangaha bampaye hariya kuri Chat GPT hariya. Noneho mpite ntegereza ahangaha. Ni ukuvuga ngo turaza duhite dusearchingamo byibuze, duhite dusearchingamo, duhite twandikamo byibuze ibyo dushaka kuba wa muntu ari gukora. Noneho turahita tuza ku bagize, ku bafite telefone, uraza uhita wandikamo yenda ahangaha, uraza wandikemo byibuze avuge ahagurutse, atuganirize ahagurutse. Ahangaha aha gatya. Aha gutya. Noneho urabona turahita tuza, duhite tuza tubyibuze gutya, turahita tuza gutya byibuze, duhite turahita tumanuka ahangaha hano, turahita tuza ahangaha hano ahangaha hano ahangaha. Urabona ko bahise batubwira ko nitwakandaho turahita dukoresha, bahita batuhereza inuze utuvideo tugomba gukoresha ku munsi. Ubundi ahangaha jyewe bari bampaye utuvideo 1100. Noneho jyewe hasigayeho 900. Noneho wowe nawe barashobora kuza kuguha utuvideo, ariko ugenda ukandaho hano, ukandaho hano, biraza guhita bituma nyine tugenda tugabanuka utwo ugenda ukoresha ku munsi. Noneho turahita tuza duclickeho hano. Noneho ahangaha turahita tumanuka ahangaha, noneho turebe aho bagize ahangaha hano kuri history ahangaha. Noneho turahita tuza ahangaha, duhite duclickaho hano. Noneho urabona ko ahangaha rwose bamaze kuba bagira bayishyiramo ahangaha, uri kubibona neza. Ahangaha barakubwira ngo iyandikishe kugira ngo byibuze bize mu minota 5, ariko bibaye byiza urabyihoreye. Iyo udashaka guhita wishyura, bagategereza iyi minota 11 baguhaye, noneho bitewe na nuze na connection yawe, maze bikaza kugenda neza. Maze uraje urahita ureba wa muntu uburyo ki aza atuvugisha byibuze ahagaze ari no kuvuga. Maze wowe tegereze gatoya, maze iyi minota imaze ishire, maze babidukorere neza, duhite twikorera video yacu nta nkomyi yindi ihari. Okay, urabona ko ubu ngubu yamaze kurangira. Noneho reka tuyiplayinge turebe uburyo ki noneho bayiduhaye imeze. Urabona ko twari twayishyizeho ari ifoto, ariko bagiye guhita baduhereza video. Noneho reka turebe, reka dutegereze gato turebe batugire. Urabona ko nguyu arimo aravuga wa muntu wacu, ya foto twari twashyizeho yamaze kuba yagira yavuga. Noneho nawe ibi ngibi wabyikorera, maze ukaba wakora video yawe. Ni ukuvuga ngo ahangaha urahita umanuka ahangaha gake, dusubire inyuma, noneho turebe noneho ahandi hantu utari wageze warebye. Ni ukuvuga ngo ahangaha ukimara kuyikandaho gutya, uhita umanuka ahangaha byibuze, uhita uza ahangaha ukimara kuyikandaho, ukaza ukayidownloadinga ahangaha, uhita uza ahangaha ukayidownloadinga hano ahangaha, uraza ukahita uyidownloadinga, maze ukagenda ukayikoreramo yawe ushaka. Noneho reka dusubire inyuma nanone nkwereke ahandi hantu ntari nakweretse, noneho maze nawe ujye ubasha kuba wakwikorera video yawe. Ni ukuvuga ngo icyo usabwa wowe ni ugukanda kuri iyo buto ya subscribe, ugakanda no kuri like, kugira ngo video nzajya ujye uhita uyibona mu ba mbere. Ni ukuvuga ngo hari aho tutarebye. Ni ukuvuga ngo ahangaha hano kuri live, ahangaha kuri live 12V01 live. Noneho ahangaha icyo hamaze ni iki? Ni ukuvuga ngo iyo ukimara kuba wakuzamo bya bindi byose nakweretse, uraza ugahita ujya hano kuri, ugahita ukanda hano kuri live ahangaha. Ni ukuvuga ngo bahita bakwereka ahantu henshi ahangaha, bakakwereka n'aha, bakakwereka n'aha ngaha hanyuma. Ni ukuvuga ngo rero icyo ukora wowe, uraza ugahita uclicka kuri aka ngaka ka live ka kabiri. Yenda bashobora kuba bataza guhita babikwereka, simbizi, ariko ndahamya ko bahita babikwereka. Wowe uraza uhita ukanda kuri live maze ukore video zawe. Noneho urahita usubira inyuma, uhite uza muri InShot. Yewe nkoresha InShot, nawe niba ukoresha InShot simbizi. Noneho uraza ugahita uterateranya za nuze za video zawe. Ariko no kuvuga ngo icyo ukora, uraza ahangaha hari icyo tutarebye, uraza ugahita uclicka ahangaha, ukeditinga ya foto yawe wakuye kuri Chat GPT hariya. Noneho ugahita uza ugahita uyiclickaho, wamara kuyiclickaho ukaza ugascrollinga hasi, maze byibuze ukaza ugahita uyishyira kuri 16:9 ahangaha, byibuze ukayigira neza gutya. Noneho ahangaha bigufasha ko byibuze iza imeze neza ku buryo ki washyira no kuri YouTube. Mukore like, mukande no kuri subscribe, maze mutere na comment, byibuze mumbaze n'ibindi, nzajya nzenda mbazanira n'utundi tuntu.